Umuntu abyara umubiri, ntabyara umutima, sibyo? Wagombaga mu byo navuze byose, guhera kwino urwara kugeza ku gasongero k'umusatsi. Ubuzima nabahaye, ubukire nabahaye, uko mwari muhagaze murakuzi. Naramuguze kugeza ku mutima. Ngomba no gupima igikoresho kizakoreshwa ku mwana wanjye. Buri kimwe cyose narakiguze. Rega bizakunda, bizakunda. Reka tubijyane gake gake. Hiro ndamuganiriza, na nyirasenge aramumfasha, ndabizi. Ese wibuka ko iryo zina ryo warihisemo? Ndabizi, niyo mpamvu Witwa nanjye ubona naciye bugufi imbere yawe. Kugira ngo azamuke yumva ko ari Hiro. Neza. Nibyo rega, bizakunda. Nanakumva wowe rwose, ibintu uvuga nibyo. Yabyimbye, ibonye yazanye amatuza, yabyimbye, aribagirwa ari imitsi yandi. Reka Uretse reka ko byose tubijyane. Nanjye nabi. Reka tubijyane gahoro. Noneho Hiro njye ndaza komeza muganirize neza, ndabizi azabikora. Erega nawe aramukunda, ahubwo bya bindi by'abana b'iki gihe. Wumva, icyitonderwa ni ukubabaza umutima w'umwana wanjye. Utuntu tw'utugambo ngenda numva ngo umukobwa wanjye ngo arakuze, ngo umuhungu, imyaka ni imibare, icyo tucyumvikaneho. Kandi wibuke ko iyo nda nayiguze umwana wanjye ariho. Rero ntabwo mugomba kwirengagiza ngo umukobwa wanjye arakuze, ngo umuhungu ni mutoya. Njyewe Ibyo ni ntabwo ibindeba. nabyirengagije rwose, ndanakumva cyane, turi kumwe, sibyo? Njyewe ndagushyigikiye, igitekerezo cyawe ntabwo nacyanze rwose, nibyo. Rega na Hiro aramukunda, aho Amagambo mperutse kumva abana arambabaza. b'iki gihe nabo bajya mu tuntu tw'iki, ariko ndamuganiriza pe. Ariko siko numvaga mushwana na soja, mwapfaga iki? Nuko yari adusanga mu mazina. Ni umukobwa wacu. Ariko ubundi nanjye nsigaye mbibona, igihe cyose nsigaye mbona mwigugikanye mwigugikanye, ubundi muba muvugana iki? Ariko nta bidasanzwe tuba tuvugana. Kandi wa muhungu, nta njya mbibona, igihugu kizabyara inkuru nyirabona kare. Umunsi uriya mukobwa w'abandi wamuteye inda, uzabikora? Ntabwo byagera kuri urwo rwego, usibye ko nta bintu birenze tuba tuvugana, tuba tuganira bisanzwe neza. Hari ibindi mudukeka byibura. Uvuga ko nta bintu birenze muba muganira ute? Ejo bundi ubwo nari nsohotse hariya, ntabwo nabasanganye? Wahise ubigenza ute, niba ubyibuka neza? Nahise ngenda. None mu gitondo kare, mu gitondo nkatira hariya mu gikari, ntabwo ari we nasanze umufashe wenda kumurya umunwa? Bizagukora. Hari utuntu mperutse kumva turambabaza. Abe nyine nta Umuhungu wawe ngo ni umuhungu mwiza, ngo umukobwa wanjye ngo ntibahuye. Ariko ni Ngo ntibihuze ute? mwiza byo, ni umuhungu. Umukobwa wanjye ni mubi? Wemeye ko muri iyo nda yanjye wabonaga umukobwa wanjye ari Ntabwo mubi? ari mubi, ngenda Kabone nubwo yaba adafite amenyo, adafite umva, atarumva, atanavuga, inda narayiguze, kigomba kuvamo, kigomba gushimisha. Okay, reka none tubihandire gutya, sibyo? Reka nkubwire. Umaze kumenya n'icyongereza kubera kugendana n'abantu basirimutse. Ukikorera agataro ntiwagendaga uvuga ngo ugurugura. Ariko ntabwo ari nawe, oya, wenyurira, kuko ibyo ngibyo ndabizi. Reka gucurira, mfite impamvu. Reka tubijyane Ndababaye we. Ndakumva, reka turi ababyeyi twese, ndakumva, ndi ku ruhande rwawe, sibyo? Okay. Reka tubitware gahoro, sibyo? Reka tubitware gahoro. Hiro ndaza kumuganiriza, kandi reka ndabizi ko anamukunda, ahubwo ni bya bindi by'iyi minsi utamenya ukuntu biba byaragenze. Ndamuganiriza, na nyirasenge aramumfasha, urabizi turi inshuti kuva kera, ntacyo utankora. Uzansatiriza uwo nyirasenge, wabona ahubwo ari umucomekamo ubugambo. Nyirasenge Kuko rwose. atazi icyo nasezeranye nawe, imiryango ishobora kubyivangamo. Njyewe rwose ndabizi ko isezerano ari ideni rwose, humura. Reka, atari iryanjye. Humura. Ideni ryanjye. Wakoze akazi kakuzanye, ukareka uriya mwana w'abandi nawe agakora ibyamuze. Uriya mwana kubona avuye mu cyaro vuba, urashaka kumutesha umutwe ngo umuteshe akazi? Sobuja azakwirukana, ndabikubwiye. Nkomeze nikorere ibyanjye. Aya, ntabwo bazarenda kunyirukana ku kazi. Akazi kanjye ngomba kugakora nk'uko nagasabye. Mbese nta cyokora wenda ndaje ndamwirinda, tujye tuvugana bikeya. Ubundi se muba iki? Uri umuzamu, ni umukozi wo mu rugo. Umuzamu no mu masahani muhurira hehe? Muhurira hehe? Wambabariye ugakora akazi kawe, uriya mwana nawe agakora akazi ke, ko ubona akiri mutoya. Uriya mwana yambwiye n'amateka ye, nkumva mbabarira udakura uriya mwana mu murongo, kandi aritonda. Donata aritonda pe, mbabarira. None nijya nsanga akazi kamumereye nabi, nzajye nanga no kumufasha, kandi akazi kanjye akenshi ari ako kuri portail? Ibyo si ibyanze, wenda hari ibyo wamufasha bitewe n'uko agira akazi kenshi. Ariko biriya bintu byo kumwihugikana, ushaka kumurya utunwa, mugira gute, byagukoraho. Ndakwinginze, kurikirana akazi kawe. Kumufasha ntabwo biguhaye uburenganzira bwo kumwisanzuraho, ushaka kumukura muri gahunda ze. Humura, bizakunda. Wa mugani wemeye kubikemura. Njye ndabikemura. Ndabikemura, mpereza umwanya n'umwana, tumuhereze umwanya, tumuganirize, sibyo? Nibiba na ngombwa nzanaguhamagara tuganire nawe uhari. Nawe ahari? Nawe uhari, turi kumwe. Nashiduka nabwiye umukwe nabi. Oya, ntabwo uzamubwira nabi, kuko ndabizi ko azaba akubwira ibintu bijyanye n'ibyo ushaka. Nambwira ibintu ushaka kumva, ibyo Nyizera. bizaba ari sawa. Nyizera, ni ukuri, nyizera mu Ese manjye. kutazatuma Urabizi nongera inshuti kurakara? yanjye kuva kera, nta kintu cyatuma. Ahubwo reka nkuzanire akantu ko kunywa. Nkuzanire iki? Ureke umujinya, byibuze ubanze utuze gakeya, sibyo? Niba harimo akaveruje, ukanzanira. Veruje, ntacyo, reka nkakuzanire. Usigaye unayitunze no mu nzu, veruje? Irahari, nta kibazo. Ibyo byagatumbye umpa agaciro, bigatuma umpa agaciro, ukamera n'umwana agaciro. Ndakaguha. Uba urihangana, ugafata akarahure rwose, ukagereka ukuguru ku kundi, Reka mbanze. Ukakagotomera. Wa chérie. Ça va? Yes. Bigenze kuri yawe gusa rero umaze iminsi ufite akazi kenshi, niyo mpamvu ubona gumpamagara sinkwitabe. Iyo ikintu kikinzanye hano, ushize mama wawe yaje mu rugo, ariko yatashye tutabonanye nyine. Mama yambwiye yuko yamubwiye nabi cyane, ngo kubera iki ngo uramubwira we ngo sink'umwanya umwanya, ngo sinjya nkubonera ngo umwanya ngo tuganire, ngo sinkubona umwanya wo gusohoka, ngo si ngo ntabwo nkwitaho muri makeya. Si ibyo ngibyo bikubabaje? Ese bitambabaza? Yabaye iki se, mukobwa wanjye? Ngo wasigaye asukisha abakozi bawe. Ngo abakozi banjye? Ntabwo wabonye ko Donatella asutse? Amazwi nta kintu yitaho. Nabibonye, ariko nkagira ngo wenda ni udufaranga twe yari yifitiye, arabyikorera. Amafaranga twe yari yifitiye, yakubwiye ngo muhereze itike ajya kuza se ayafite? Gasa wa mugani ko ibyo bintu njye ntari nabitekerejeho we. Nanjye nawe mubajije ahantu yakuye, ndatekereza wenda ko ashobora kuba asigaye akwiba cyangwa akanyura. Rero abimbwira ashaka kumva. None ngo ninde wamusukishije? Ngo ni Hiro? Nanjye byananiye kubyemera n'ubu. Ubwo se Hiro amusukisha gute, mu buhe buryo? Ari hehe uwo mukobwa? Ntuzi ko Hiro Azabisobanurire. Ni Hiro watinyutse arabikubwira se ibyo bintu? Probably ngo njye wamusukishije. Mu buhe buryo se? Uburyo mama yabimbwiyemo, bigaragara yuko yari afite ikibazo, kandi nawe urabizi mama wawe ukuntu ameze. Uye wumva nta kibazo kirimo. Ese we, reka nkubaze, uri umuntu w'umwana ku buryo tugirana ikibazo, niba nkwandikiye ngo ati nzaboneka nyuma y'ukwezi mfite akazi, kuki utabyemera niba Oya, ufite umva akazi? ukuntu byagenze bébé, mva nkusobanurire. Nari ndi kuganira na mama bisanzwe, noneho sinzi ukuntu byanciye nyine, ndavuga nti sha, rero ntabwo byirukana mama, ndamukumbuye, ibintu nk'ibyo. Ahubwo ubwo yahise yihuta ajya kubwira mama wawe ko twaburanye, ariko so Oya, ntabwo mbishaka. Mba mubwire, mama wawe kuba yaza hariya unyibutsa yuko mbanza ibyo ngomba gukora. Kandi ikindi, ntabwo navuga ngo ngiye kureka akazi kugira ngo nzabe mbone umwanya wo kuza kukureba. Sha, birakara bébé. Mbese niko mba Ntabwo ari mu rwego rwo kukurega kuri mama cyangwa ngo bagutunganye, so Rero ubwire mama wawe agabanye bya bintu byo kuza yirakaza abwira Ndamuganiriza. mama Ntabwo nabi. byongera, ndamuganiriza. Yanga ndabazi kabasi, reka kuba ndakaza. Wari umeze ute se? Ça va. Utaje se nkansaba amafaranga njye nka nyirabuja? Manza ari mushiki we ku rundi ruhande tutabizi. Ntabwo Donatira ari he? Donatira! Wambaza umukobwa. Asigaye afite n'agasuzuguro. Ubucuruzi uramubwira turakwicara. Ngwino hano. Ego Mana ishobora byose, ngwino hano, ngwino hano. Usibye ibibazo by'abanyakigali. Ibi bintu ufite ku mutwe ninde wabigushyiriye? Wabikuye? Ahubwo murasigaye bamugurira imyenda, ka gakanzu kamwe ubona ko yanahinduye. Bakobwa bako, ubu noneho ibi ndabishyira he? Ni Hiro? Hiro agusukisha gute? Wabona niyo kanzu ariyo wayimuguriye. Ni Hiro? Kanzu ntayo yari afite. Nsobanurira, nyegera hano umbwire neza, Hiro yagusukishije mu buhe buryo? Narabinsabye aha ngaha. Mupanga iki? Noneho mbanjye sinanamusaba na umva nta n'ikijana cyayingurira akazi. Upanga iki na Hiro? Nsobanurire, ko utaje ngo nsabe amafaranga ngiye nka nyokobuja ngo usukishe. Niwe wabinsabye. Aka kanya ugeze i Kigali, urumva wabyimbye rero. Ariko uriya kuntu bisa. Sharika, mba ngukumbuye nanjye. Nawe mba ngukumbuye ko mufite akazi kenshi. Ubu ngubu ntabwo nabura kuva hano nkubwiye yuko mfite akazi. Ngiye kujya mu kazi, byibuze biramfata nk'ibyumweru 3. So rero nizere ko buri kunyumva. Wihangane, uzampamagare nyuma y'ibyumweru 3 bigeze. Si sawa? Nyuma nubwo twemeye kuvugana kuri telefone. Chérie, mba ndi mu kazi. Se kuki utabyumva? No, ndabyumva, ariko basi wacisha mukavuga Okay, basi nimugoroba gitegereza, njyewe nza cyangwa kuzajya message. nkihamagarira, ariko ibintu byo kumpamagara buri kanya, si mu gitondo, saa sita na nijoro, wajya ni kire nandikiwe buri munsi, bya bintu wapi. Okay, basi baby, ntacyo. Ubyemeye? Ndabyemeye, ndareka kurakara shambo, ngukumbuye. Aya ngukumbuye, chérie. Mbikoze Ariko birangiye. ubwire mama wawe ibyo bintu ntabwo. Mama ndahita muganiriza none aha ngaha, ntabwo bizongera, sibyo? Sawa, nibyo nanjye kure ntabwo ninjira. Eh, uzi ugenda. Siko no ugije amabone mufungure nkabona urasohotse, n'ubundi niwe nari nje kureba, nta mpamvu yo kwinjira, mfite ibindi bintu ngiyemo. Okay, basi ugenda. Samba. Ibihe byiza, basi uzajya umuvugisha, sibyo? Nzajya mbikora. Sawa, umuhanda mwiza, baby. No. Urumva wabyimbye. Byamaze imyaka 10 Cyangwa i Kigali. cyangwa sha utangiye kunyiba aka kanya. Ni umuhungu wawe. Cyangwa ureba amafaranga y'umwana wanjye. Yibwiriye ni umuhungu wawe Hiro nyine asigaye ntumbaze noneho ukuntu Hiro akunda amafaranga. Hiro? Ko nshobora no kurira nkavuza induru ngo ngure n'iki nabyemera. Mupanga iki? Banza unsobanurire, Hiro mupanga iki ku buryo ajya kugusukisha? Yarambwiye ngo nsukishe. Mu buhe buryo? Kugusukisha gusa? Mu buhe buryo? Kuki utaje ngo ubimbwire? Yarakubwiye ngo arashaka kukubona usutse. Hiro niwe wakuzanye hano? Niwe uguhemba? Baba yanamwitayeho, yarebye. Ni ukuvuga ngo musigaye mwihugikana wowe n'umuhungu wanjye. Hey, ni agatanga impamvu yanze Anje ni wowe. Sha, umva n'ubwanje nanjye namukunda. Ni wowe? Jijisha. Ni wowe ubiri inyuma. Njyewe ntabwo nkundana nawe, nuko yambwiye ngo ansukishe gusa. Umva Nawe n'ubwanje uremeye. mpanga ngo ni umucaci ibibazo, noneho umva ngenda akazanyica yanze Anje ngo umucaci akajya ariko ntabwo yamukunze ibintu bimva Ntabwo bino bishoboka. Ntabwo bibaho mu Urafata umukasi ubyogoshe. Anje, umuntu wari ugiye gukingurira ko ntawe winjiye? Shani, iyo nari ngiye gufungurira, ariko nyine yahise agenda ngo nta mwanya wo kwinjira, sinzi ibintu bagiyemo, ariko nyine sha. Muvuganye ibiki se? Byaheze ko nta mwanya ntawe, ndi kubona hasa nkaho hari ikibazo. Ikibazo? Ariko muri iyo minsi sha, ntabwo rero sinzi, ndi kubona asa nkaho atakintu, nta kintu yitaho, nta kintu mvugisha. Noneho ikintu gisekeje, uziko mvuye kugera mu modoka, ndamukumbuye, nashyushye, mfite utugambo twinshi, utwo nahise ambwira ngo: "Chérie," ngo "ikintu cyari kinzanye," ngo "nari nje kukubwira ngo uganire na mama wawe." Ndavuga: "Se mama wanjye turaganira icyo gihe tutaganira?" Ngo yabwiye mama ngo arantonganya, ngo singiguha. Birashoboka nk'abantu mumaze igihe mukundana nuko yakagombye kukubwira ko? Sha bro, nanjye nyine birantunguye, ariko ukuntu nkunda Hiro rero mbona asa nkaho atakintu. Si uriya mukobwa, uriya muhungu wamukundiye iki? Ntabwo bino bishoboka ngo Hiro Mwogoshesha umuhungu wawe. Hiro mu buhe buryo se? Ni ukuvuga ko musigaye mujya no kuri telefoni mukirirwa muvugana? Niyo mpamvu usigaye unansuzugura nkaguhamagara kabiri utaranyumva. Nta kintu. Utaranyumva. Garuka hano, wenda hano usobanurire, Hiro agusukisha mu buhe buryo? Niwe wabinsabye. Niwowe wabigusabye? Kuki utaje ngo ubimbwire? Nigeze ko ari ikibazo. Wigeze ubibwira Nova? Kareke kagenda. Genda, mva mu maso. Mbona mbabarira mve mu maso. Inzobe imaze kuba inzobe, narumiwe. Mana ishobora byose, Hiro, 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 Hiro nanone. Uze ko imaze wumve ukuntu bikubwira, nta soni ufite man. Njye yaranankubise, si ukuntu yamfashe, yaranyishe, nshaka tugende, yarankuye. Mpise mbona impamvu Ariko ibyo ibyihishe gukundana inyuma. Ikabyo ntabwo biba yakunda. Eh, Kuma nawe. None arimo arirya kuri Anje mu buhe buryo? Buriya nyine ntumbaze iyo usize, uzi ko yigize marayika. Okay. Nyine ikintu ahubwo ndambiwe ni ukwigira marayika ifasha abahisi n'abagenzi, akaba ashaka na mama nawe. Amafaranga ataguhereza ajya kuyahereza Donatira mu Nyine yigize marayika w'isi, yigize gobe. Ngo n'amazi yo kunywa. Ayo kuyakuzana ariko. Ndumva bindenze, ndumva bindenze. Mana, Donatira we! Ubu Hiro arimo aranga Anje ngo aze kurirwa asukisha umukozi hano mu rugo. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Yamukundiye iki? Twizere ko ari ngombwa ko dukundana. None se kumba mbona we asa nk'utakwitayeho, ubwo uzakomeza kumwizirikaho? Umva mbwire bro, uretse n'igihango mfitanye na Hiro, ndanamukunda pe, ndamukunda, mba numva sinzi. None we katagukunda, ubwo bizagenda gute? Iby'igihango ndabyumva, Mary ntawe urimo. Iby'igihango ndabyumva, ariko se uzakomeza kwizirika ku muntu? Ego, kazankunda. No rimwe iyo tuganiriye mbona nkunda, ariko ni uko nyine turavuganye mbona ari kwihuta. None arambwira ngo agiye mu kazi, ngo kazamara 3 semaines, ngo sinzamuhamagare, ngo hari igihe muhamagara ngo nkamutisha umutwe gusa. 3 semaines mutavugana? Ngo azanyandikira ngo nabona umwanya, ariko icyo nzi cyo, niba ni uwanjye. Bishatse kuvuga ko nta mwanya agufitiye.